Ruba. Nubwo rusafuriya urimo urarujyana hehe? Kora maboro man. Ariko man, wajya ureka kwica ibintu koko. Ujye na telefone yanjye. Nayiboneye. Ngo ni iyawe? Irani. Nayiboneye. Okay, ntareba ndajya mu nzu. Nta kibazo. Wabonetse ye urama ntakuhaho ako man, wajya ugabanya ubusazi. Tuza sha, dore nazanye n'icyo midi bubitware. Shyiramo iyo telefone. Tuza sha, ibyo nari nabibariye. Ariko rero babiri utarabibona ariko kuki ugira ubunebwe mu kwiba none ugashaka gukora byinshi? Nta kibazo rero, ngaho shyiramo. Ahubwo mbwira nkuheho. Ntacyo maho rero. Si ukubwo ushaka se? Njye ntabwo man nabanye nabi. Ngaho ntacyo nyine ma. Ntacyo nyine. Iki ngiki. None se si bo? Iki nicyo ndi bwambare. None se iki ngiki umenza nyambura mu ki? Yes. Mu nkweto. Iki ngiki. None uragira ngo nkwibihe? N'izi nkweto. Go. Itonde, ariko wajya uganya ubusutwa man. Ngaho rero reba ikindi kintu. Man, nawe urandushye aho man. Se wanzanye se? Nawe nagushyize mu kiziriko akira. Isogisi. None se nawe uzabyambarana n'iki ngiki? Telefone ba.